nasenze amasengesho atatu mabi, nabwiye Imana ni mwami je unyice unyure ejo ntazarimbuka nkananirwa, ubwo ndiyahuye. Icya gatatu, kandi niba ubona ko nzagukorera wese wamwishe nanjye ukansiga. Ubugingo bw'umuntu bwatuma Imana ivana umuntu iburayi ku bwawe gusa, kugira ngo ubugingo bwawe butazarimbuka. Kandi icyo gihe Imana yari yarambabaje, yarankenesheje. Numva ijwi rimbwiye ngo uko niko ngutabaye, ariko ukwiriye kubabarira. Nta kindi kintu Satani ati. N'abakozi Satani akoresha, akoresha abakozi, bakiyita abakozi b'Imana, kandi ari abakozi bande ba Satani. Ugasenga ruko byaje, ayo bayita amatakira ngo abarokore bazi cyane ako gaci gato, bazi ko gusenga ariyo ntwa. Oya, uko nabitekerejeho nuko nabigenje, hari ukuntu mutekereza Imana imbabarira uko mutekereza. Umutekereza wiki wavuze uti ndamwanga, uteruvuze ngo Imana imbabarira uko. Hari ibintu nibwiye nibyo natekereje muri ubu buryo. Kwihana si ubuhanga, nta nubwo ari uguca mu bwenge, ni ukwanamiza ko wakoze ikibi. That is it. Niko kuri. Niba hari icyaha Satani yanesheshije abakristo benshi, mumbabarire, ndi imbere y'Imana. Kuri uyu musozi muri inzu yitirirwa izina ryayo, Mana turagushimiye kandi turakubashye. Ijuru ni intebe yawe, isi ni intebe y'ibirenge byawe. Aha turi ni ku birenge byawe, duciye bugufi kandi tuzamuye icyubahiro cyawe cyose ngo ugihabwe. Uracyihariye, nta n'uwo muzagisangira. Ducishijwe bugufi n'uko uduhaye umugoroba mwiza w'umugisha uyu munsi wa kane kuri izi tariki 30 z'uku kwezi. Turagushimiye kuko waruzi neza ko tuzabana n'ababera bangana batya biriwe imbere yawe kandi bakomeje kuba imbere yawe. Turagusabye kugira ngo unyeze nkureho urubanza rw'ikibi n'igisa nacyo, icy'umurezi umwanzi wacu yandega, amaraso y'umwami ambareho gukiranuka kandi umwuka wawe wera anyeze. Ibyo tugiye kuvuga bibi byawe kandi uherekeresha umuntu bwawe, kugira ngo icyubahiro cyose kibe cyawe ku bwa Kristo Yesu umwami wacu. Amen. Muraho. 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 Ndanezerewe kandi nshimiye Imana cyane. Nibwo bwa mbere ngeze Shiloh Prayer Mountain Church. Nibwo bwa mbere najya ndibona kuri YouTube. Kuko njya shakishaho nakura ijambo ry'Imana nkajya aho ngaho habona. Kandi ndashimira ubutumire bw'umushumba wanyu Bishop Esteri Oliva Murekatete. Afite amazina meza, afite amazina meza cyane. Wadutumiye kubana namwe, kandi ndashimira ikaze, ndashimira ubuntu bw'Imana mbasanzemo, kandi ndashimira cyane uko mundamukije. Nitwa Pastori Masumbuko Ngendahayo Yosua. Masumbuko ni izina ribi, izina risobanura imiruho, ni Igiswahili. Nitwa Masumbuko Miruho. Ndashimira Yesu karuhura sinkiri Masumbuko, ariko iryo zina ndarikunda cyane. Muzi gituma ndikunda? Riri muri Bibiliya, Imigani, igitabo cya Yobu ibice 14. Ntabwo ngiye kubigisha, ndababwira izina ryanjye riravuga ngo umuntu wese wabyawe n'umugore arama igihe gito cyuzuye imiruho. Twese rero turi ba Masumbuko. Kereka utarabyawe n'umugore, muzi umuruho aho ukomoka? Ku cyaha. Izina ryanjye rero ni izina ribi, ariko ry'amateka y'ubuzima bw'umuryango n'amateka y'iki gihugu cyacu cy'u Rwanda. Ndubatse, mfite umugore, mfite n'abana, ntababwira umubare kuko si ngombwa, ariko mfite umugore, mfite abana benshi, kandi mfite n'abuzukuru babiri. Ndakuze rero, ndakuze ariko sinshaje cyane. Ariko niho ndi kugana.
ntuye muri uyu mujyi wa Kigali, ntuye Masaka, kandi ndi umushumba mu itorero rya Pentecote ADPR. Ariko ubu natangiye ikiruhuko cy'izabukuru, ndi umubwiriza butumwa utagira umupaka. Ndashimira rero Yesu wampamagaye, kandi ndamushimira ko kuva mpamagara ntiyigeze ampemukira. Ni umwami mwiza rero uwo kwifuzwa, kandi abo yagiriye neza. Dukomeze twemere ubuhake bwe. Ahaka neza, ahemba neza, kandi atubikiye ubwami butazahanguka. Rero uyu munsi umushumba yadutumiye, nuko naze kuvuguruza umushumba kuko yansabye ko naza kubana namwe. Burya numvaga naza gutangirana namwe mu gitondo, kugira ngo nze kugira nimugoroba nanjye hari icyo nahawe. Kwigisha inyuma y'abandi birakuvuna, kuko usanga bari mu yandi mavuta uwo ukiri hasi. Ubu rero ubutaha muntumira, hari umunsi nzaza nicara aha nanjye numva abandi, kugira ngo mbone uko nahembuka, mbone icyo mbwira abandi hari icyo nariye. Ariko ku byo umushumba yadusabye kuganira namwe, naramubwiye nti si intego mushaka ko tuganiraho ni iyi. Ama intego rusange y'uyu mwaka dusanga mu Befeso igice cya gatandatu, duhere ku murongo waho wa cumi, niho nifuje ko tuganira. Kandi intego ubwayo iravuga ngo kumenya kurwana urugamba rw'umwuka. Hari nasoma, ndagira ngo mbabwire abakirisito twese, iri jambo ni Pawulo intumwa yanditse yandikira abizera b'ibihe byose. Yavuze ko abakiriye Yesu bagira amazina menshi kandi bakagira n'imirimo myinshi. Ariko umurimo uduhuza twese, abakristo abakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza, turi abasirikare. Haleluya. Turi abasirikare beza kandi turwana urugamba rwitwa intambara nziza. Niyo mpamvu uru rwandiko Paulo yandikiye Abefeso n'urwandiko rwiza, kandi n'urwandiko rw'inkoramutima ya Paulo, dore ko yanarwanditse ari muri gereza. Aho yari afungiye rero yararinzwe n'abasirikare babiri bamucunga ku manywa na nijoro. Nuko aza kubareba, arabitegereza, amaze kureba imyambarire yabo, Umwuka Wera amuha inspiration, aramubwira ngo aba basirikare bakurinda batya, ubwire abakristo bihe byose ko nabo bakwiriye kuba abasirikare bambaye nk'aba ngabo. Nageze hano mbona nta bantu bakuze cyane barimo, ngira n'amahirwe kuburya igisirikare kenshi gikorwa n'abantu bakiri bato, ariko bakaba bayoborwa n'abantu bafite experience bakuze nkanjye n'abanduta. Arangije arabandikira ababwira ngo ibisigaye, n'umurongo wa cumi Abefeso igice cya gatandatu, ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'iki? N'uburiganya bwa Satani. Kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirane n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka iyi si y'umwijima, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Muhagarare mushikamye, mukenyeye ukuri, mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, mukwesa inkweto arizo butumwa bwiza bw'amahoro bubiteguza, kandi ikigeretse kuri byose mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mubi yose yaka umuriro. Mwakire agakiza kabe ingofero, mwakire n'inkota y'umwuka
ariyo jambo ry'Imana. Musengesha umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Kandi kubw'ibyo mugumye rwose kuba maso musabira abera bose, kandi nanjye munsabire mpabwe kuvuga nshize amanga uko mbumbuye akanwa ngo menyeshe abantu ubwiru bw'ubutumwa bwiza, aribwo mbere intumwa yabwo, kandi mboheshejwe umunyururu mvuge ibyabwo nshize amanga nk'uko bikwiriye. Imana ishimwe cyane. Kwigisha ahantu aribwo bwa mbere biragutonda, bigutonda kuko ntabwo uzabubwira, ntabwo uzabakuri imbere. Ubu bishop mwarabazi kuko arabayoboye, ariko gye ubu ntabwo mbazi, kandi buri abantu benshi baranzi. Sinshaka kuvuga ngo banzi bamanika amaboko, ndabizi ko banzi. Kandi kwigisha abantu ijambo aribwo bwa mbere aba ari ijambo riri ku mutima wabo, ariko kugira ngo uri transmitter igere ku mitima yabo bisaba ubundi bushobozi. Kandi ubwo bushobozi Yesu yarabutanze kuko yarabuze ngo icyakora muzahabwa imbaraga umwuka wera n'abamanukira, muzaba abagabo bo kumpamya uhereye iwanyi Yerusalemu ukazenguruka ukazagera no kumpera y'isi. Kandi uwo mwuka niwo tumazemo iminsi twibuka Pentecote. Uyu munsi nifuje ko twaganira cyane uko twamenya uburyo twarwana izi ntambara z'umwuka mu buryo bukwiriye, kuko hari n'ababirwana nabi. Aha haravuga ngo izi ntambara kuzirwana, ariko tukazirwana neza mu buryo bukwiriye. Ndagira ngo tutari twinjire cyane mu ijambo, turebe ahantu Bibiliya yemera ko turi abasirikare, kugira ngo bitabe ibyanjye narindi ndi umushyitsi. Ndashaka ko twasoma mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo ibice bibiri n'umurongo wa gatatu. Urwa kabiri rwa Timoteyo ibice bibiri n'umurongo wa gatatu haravuga ngo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Nta waba umusirikare kandi ngo yishyire mu by'ubu bugingo ngo bakinejeje uwamwandikiye ubusirikare. Uyu ni Paulo abwira Timoteyo ujye ufatanya nanjye kwihanganira imibabaro nk'uko bikwiriye umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Abizera twese turi abasoda, kandi muri uko kuba abasirikare ba Kristo Yesu hari ikintu dusabwa, dukwiriye kumenya ko umusirikare wa Kristo Yesu akwiriye kwihanganira imibabaro yose ahiva ikagera. Umusirikare ntarwana kuzuba gusa, arwana no mu mvura. Umusirikare hari uburenganzira yibuza kandi yarafite kugira ngo yuzuze inshingano. Paulo abwira Timoteyo ngo mwana wanjye nabyaje ubutumwa uzabugize neza niwihanganira imibabaro nk'umusirikare mwiza wa Kristo Yesu. Uyu musirikare rero mwiza wa Kristo Yesu nk'uko abasirikare bo mu isi bafite ibibaranga, imyambaro n'intwaro, ndagira ngo tuzirebe mu byanditswe byera kugira ngo tuze kwinjira muri uyu murongo, tureba neza imyambaro ya gisirikare Yesu yatwambitse, ariko tureba n'intwaro yaduhaye ngo turwane. Dusome mu rwa kabiri rwa Bakorinto ibice 10. Ubwo ndumushyitse mu nyihanganire, ndasoma imirongo myinshi kuko sindi bubwirize uyu munsi, ndasa naho ntangira introduction yo kwerekana urugamba, uburyo abantu barwana urugamba rwiza rwa gikristo. Abakorinto rwa kabiri rw'Abakorinto ibice 10 n'umurongo waho wa 4. Rwa kabiri rw'Abakorinto ibice 10 n'umurongo waho wa 3, turagera ku murongo wo hepfo wa 6. Nubwo tugenda dufite umubiri w'abantu, ntiturwana mu buryo bw'abantu, kuko intwaro z'intambara yacu atari iz'abantu, ahubwo imbere y'Imana zigira imbaraga zo gusenya ibihome no gukubita hasi. Dukubita hasi impaka n'ikintu cyose cyishyiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Dufata mpiri ibitekerezwa mu mitima byose ngo tubigomorere Kristo, kandi twiteguye guhora kutumvira kose
ubwo kumvira kwanyu kuzasohora. Amagambo dusomye aratwinjiza muri cya gice cy'Abefeso. Icya mbere, turi abasirikare ba Kristo Yesu. Huko Paul abibwira Timoteyo, ariko kandi turi abantu, kandi tugenda nk'abandi, dusa n'abandi, ariko intwaro turwanisha ngo ntabwo ari intwaro z'abantu, nta nubwo turwana nk'abantu bandi, ngo ahubwo intwaro zacu zigira imbaraga iyo ziri imbere y'Imana. Ngo dukubita hasi, ibintu dukubita hasi muratangara, murasanga ari ibintu mutabasha kubona kuko ni urugamba rw'umwuka. Ngo dukubita hasi ibihome, ngo tugakubita hasi ikintu cyose kishiriye hejuru kurwanya kumenya Imana. Ngo kandi dufata miri ibitekerezwa mu mitima y'abantu. Imureba ukuntu intambara yacu ari y'umwuka, atari intambara ushobora kwibwira ko wakoresha imbaraga zawe, ubwenge bwawe, ubushobozi bwawe. Oya, ni intambara y'umwuka, ni urugamba rw'umwuka, tururwana mu buryo bw'umwuka. Kandi ibyo byose turwana nabyo, ndashaka kuza kubibereka birahari kugira ngo umuntu wese yitegure kurwana, aziko urwo rugamba rurahari, ariko nawe agomba kuba part y'urwo rugamba akarurwana. Ndagira ngo mbere yo kuvuga izi ntwaro z'intambara, ndashaka kubabwira ko ubuzima bwa gikirisitu bwose, Yesu umwami wacu twizeye, werekanye urukundo rwe ku musaraba, akababazwa, agapfa, akazuka, akajya mu ijuru akohereza umwuka wera, kandi akabazagaruka gucyura itorero. Yerekanye ko ubuzima bwose bwa gikirisitu n'ubuzima twahamagariwe kurwana intambara y'umwuka. Ese intambara iri hagati yande nande? Mushumba, iyi ntambara iri hagati y'umwijima n'umucyo, iri hagati y'ikibi n'ikiza, iri hagati y'ijuru na gihonomo, iri hagati ya Kristo n'umwanzi mukuru Satani. Mwabyumvise? Ni bine: umwijima n'umucyo. Dore ubu ngubu burije, iteka ryose haboneka umucyo, ariko ntihabura n'umwijima, kandi byose bihora bigenda birwana, kandi kimwe iyo kije ikindi kirahunga. Ni intambara rero hagati y'umucyo n'umwijima, ni intambara iri hagati y'ikibi n'ikiza. Murareba izina ryanjye ribi ry'amasumbuko, ni izina rikomoka ku bibi. Mumbabarire niba hano muri Abanyarwanda cyangwa hari n'abanyamahanga, muzi amazina y'Abanyarwanda yariyo? Ni amazina asobanura ubuzima. Njye nitwa Miruho, hari abitwa Banyangira Ubusa, hari abitwa Banzakagendana, hari abitwa Ndabazi Mbarushimana. Ayo ni amazina y'intambara. Iyo ashatse kuvuga ngo Ndabazi Mbarushimana, aba bavuga ariko abahishe, kuko mu muco w'iwacu w'Ikinyarwanda turaziga. Hariho n'uwitwa Vuguziga, nigishije umwana w'umukobwa witwaga Vuga Uziga. Bivuze iki? Barimo mbazi, nzabagerageza. Kamenyero, Mateso, Tabo, ngaya mazina menshi. Ibi byose bigenda byerekana ngo hari ikintu kibi, ariko hari n'ikintu cyiza. Kuko amazina sayo mabi gusa, hari na sifa. Nzahimbaza, hari na sheja, hari na ngoma itsinze, hari na ngoma ituje, hari na mahoro, hari na byishimo, ariko harimo na marira, harimo na byishimo. Ni intambara iri hagati y'ikibi n'ikiza, ni intambara iri hagati y'umwijima n'umucyo. Mu buzima bwa gikirisitu ni intambara. Hano hari ijuru, ariko hano hari igihonomo, kandi abajya mu ijuru bararwana cyane kugira ngo barebe ko batsinde batajya igihonomo, ariko n'abajya igihonomo bararwana babuza abangaba ngo batazajya mu ijuru. Ni intambara rero, ari nayo mpamvu Paul yavuze ngo ibisigaye mukomerere, mukomerere. Ndagira ngo aya magambo nyavuge nitonze, nishaka ntange introduction, nishyire mu mwenda ko nzagaruka, kuko sindi butaragurike, ahubwo ndagenda systematiquement kugira ngo hari Imana nimfasha ndebe ko hari na kamwe nasiga hangaha. Nubwo kaba kangana ubusa,
ariko kabari ijambo ry'Imana. Paul aravuga ngo ibisigaye mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Mukomere. Mukomerere. Musubize ndasa n'ubigisha ngo mukomerere. Ntabwo ari ugukomerera mu idini. Ntabwo ari ugukomerera muri Shilo. Ni ugukomerera mu mwami watumye Shilo ibaho. Mukomerere mu mwami. Mukomerere kandi hehe? No mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Umwami wacu Yesu ni umwami mwiza ukomeye, ariko ufite n'imbaraga n'ubushobozi bwinshi. Kugira ngo tubashe kurwana, dukwiriye gukomerera muri we, kandi tugakomerera no muri izo mbaraga. Reka mbazitore. Izo mbaraga n'ubushobozi bwinshi bikomoka hehe? Bikomoka mu bumana, muri Data wa twese, mu mwana we Yesu no mu mwuka wera. Niho dukomereye rero muri Kristo. Ndagira ngo mbakumbuze mujye mwisomera ijambo ry'Imana, hatazagira uzajya baha karongo kamwe kakabayobya. Umuntu aherutse kwigisha kuri YouTube ndavuga nti iyo mubona ngo muhugure ashuka abantu, anaririmba n'indirimbo rwose arabashuka, arababwira ngo kwa Yesu nitambarari, kwa Yesu nitambarari, ngo kwa Yesu nitambarari, ngo harashashe, harashashe bisho, ngo iyo wabonye Yesu ni salama kabisa. Kwa Yesu nitambara, ngo nukurwanira hashashe ni igitambike. Reka Data we, soma ibyanditswe byera. Yaravuze ngo kandi, yaravuze ngo nuko ni irembo ariko ndi irembo rifunganye, kandi ndi inzira ariko ni inzira nto, kandi iyo nzira ntoya inyurwa n'abake, kandi n'iryo rembo ngo hari n'irindi rembo rigari rinyurwa na benshi. Ariko ngo umuntu urashaka kwinjira akwiriye kwemera kwinjira muri rya rembo rifunganye. Aya magambo Yesu aravuga ngo nuko mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi. Arangira avuga ngo kandi mumaze gukomerera muri mwambare intwaro zose z'Imana. Ndagira ngo mumfashe ka kantu gatundi bubasigire ngo mwambare intwaro zingahe. Ndagira ngo abantu mujye musubiza, ntabwo ari ebyiri. Mwambare intwaro zose z'Imana, zose. Umusirikare w'Umuroma ari we ngira ngo ninjire muri izi nyigisho, yabaga yambaye ibintu yikwije. Icyambere, yabaga yambaye inkweto, munsi yazo harimo utuntu dusa n'imisumari nka boot za babandi bakina umupira hano. Yabaga yambaye godiyo, ariko munsi harimo utuntu dusa n'imisumari ku buryo yakandagiraga ahagaze ntabwo zanyereraga, zabaga zifashe hasi. Ariko imyambaro yambaye akayikenyeza umukandara w'uruhu munini, wabaga ari umukandara ufashe izi organi ukaza ugafata umukandara akawujisha kugira ngo imyambaro ye itaza kumucika ikagwa. Kandi akaba yambaye icyuma bita kirasi, icyuma gikingira igituza kinini gikozwe muri cuivre, gikingiye izi organe z'umutima kugira ngo nibamurasa, kuko icyo gihe urugamba rwabaga rw'imyambi n'amacumu n'inkota, nta mbunda yabagaho mu Baroma. Noneho bamurasa umwambi ukaza ugakubita kuri cya cyuma ugataruka nk'umumena umutima. Kandi uyu muntu yabaga yambaye n'inkofero, ingofero nini, kasike. Nimugeri wanyu muze gushakisha kuri Google byaroroshye, murebe uwo musi yabaga yambaye kasike, akantu yahishaga ahantu kabaga gasigaye ni hano kujisho, nahangaha narine ahumekera n'akanwa. Ariko ahandi cyabaga ari icyuma kimutwikiriye kugira ngo niba namurasa mu mutwe, kuko ahantu umwanzi akunda kurasa, arasa ahantu habiri hitwa ingusho, arasa mu gatuza ariho umutima, ariko akarasa no mu mutwe. Kuko iyo akurasha umutwe kwisha maneno, iyo akurasha umutima biba byarangiye. Niburi yakurasha akaguru uba kajori itari kukabaho, ariko yakurasha umutwe byarangiye. Arangije avuga ngo mwambare izo ntwaro zose z'Imana. Kandi nimumara kwambara izi ntwaro zose z'Imana, ngo nibwo muzabasha rwose guhagarara ku munsi mubi. Akimara kubabwira izo ntwaro, ndazibabwira nihuta, ariko ntabwo umuntu ashobora kwambara intwaro atazi umwanzi arwana nawe.
ubundi kugira ngo urwane n'umuntu ugomba kumenya umwanzi. Ese abanzi bawe ni bangahe? Bangana iki? Bafite ibihe bikoresho. Reka mbabwire mu magambo make, umwanzi wacu niyo poe ya mbere. Umukristo ni umusirikare, ariko akwiriye kubanza kumenya umwanzi arwana nawe wari. Rutse kubona umuntu avuga ngo ka Satani ngo turagakandagiye. Oh my, ndababara. Kandi Bishop ngo ka Satani. Satani yarijije Yesu amarira amubizi byuya by'amaraso. Ntabwo ari ka Satani ni wo mwanzi wacu mukuru. Ndashaka kubabwira uwo ari we. Simuvuga kuko mukunda, ariko ndamuvuga kugira ngo mwibutse abakristo bamenye umwanzi turwana nawe wari we. Ntabwo ushobora kurwana n'ubutazi. Ntabwo ushobora kurwana n'amayeri y'umuntu utazi. Sindi bujye mu buhamya, ariko jyewe ndi karate kadimitiye. Nakoze karate imyaka y'ubuzima bwanjye. Murareba amaguru. Politeka ryose ndatekinze kava. Sa n'umuntu ugiye kurwana iteka amaguru yaragagaye. Kubera nibyo nakuriyemo, natangiye karate mfite 12, nyireka mfite 30 n'indi maze ku pastor, nibwo naretse kujya muri ringi. Ariko bakubwira ngo urarwana na kanaka. Wabanza kubaza ngo ariko se yakoze training ingana iki? Afite ceinture yiyi. Ese arwanira iburyo cyangwa arwanira ibumoso? Ese akoresha akaguru n'akaboko k'iburyo cyangwa ko? Buri muntu wese agira uburyo bwe. Hari abazi uburyo cyane, hari n'abazi ubumoso cyane. Iyo wamaze kumenya umwanzi wawe ko ari umunyarumoso, ukubita hahandi afite imbaraga. Kandi nawe wamenya aho ukubitira ko ari iburyo, aza arwanya hahandi ufite. Niyo mpamvu abakristo ndagira ngo bamenyeshe ko dukwiriye kumenya umwanzi wacu. Bahungu ba Yesu, bakobwa ba Yesu, babyeyi, yemwe bamenye Yesu, dukwiriye kubanza kumenya umwanzi wacu ngo tubonye uko turwana nawe. Reka muvuge muri make, ndamuvuga mu bintu bitandatu. Umwanzi wacu ni umwanzi wiyemeje kurwana kugeza ku munota wa nyuma. Ni umwanzi utajya areka kurwana. Agutega none yakubura akagutegejo. Agutegera kuri iki yakubura akagutegera ku kindi. Niyo mpamvu abakristo ni abarwanyi bahora barwana iteka, mchana na usiku, manywa na nijo. Kuvukijijwe wakiriye Yesu, ubaye umusirikare wa Yesu, uzarwana kugeza igihe wiyambuye uyu mubiri upfa ukambara kudapfuteka, nibwo uzasezera ku rugamba. Ni umwanzi wiyemeje. Kandi cya kabiri ni umwanzi bita umurimbuzi. Ararimbura. Akazi cye ni ukwiba, ni ukwica no kurimbura. Ntajya aryama. Icya gatatu ni umwanzi ugira amayeri menshi. Iri jambo uburiganya mu Kigiriki ni strategia. Ni strategi. Uburiganya bwa Satani ntabwo ari uburiganya bwabo ni bwo kubeshabesha, ahubwo agira amayeri menshi. Ndaza kubaho urugero kugira ngo tuze kwinjira neza, murebe ukuntu dukwiriye kurwana nawe. Agira amayeri menshi aribwo buriganya. Icya kane, uyu mwanzi wacu arwana mu buryo bw'umwuka, spiritualement. Niyo mpamvu muri Yohana havuga ngo ntimukemere imyuka yose, ahubwo mugenzure imyuka, kuko imyuka yose itava ku Mana. Hari n'imyuka ya Satani, kandi iyo myuka ishobora kwigereranya ikagera igihe kishushanya n'umwuka w'Imana. N'abakozi Satani akoresha, akoresha abakozi bakiyita abakozi b'Imana, kandi ari abakozi bande ba Satani. Ni intambara y'umwuka. Uyu mwanzi rero ni umwanzi urwana mu mwuka. Icyaga cya gatanu ni umwanzi ufite imbaraga, ari strong, afite imbaraga. Ntabwo ari umuntu bavugiriza induru. Njambona mu matorero menshi bamuvugiriza induru, turamwamaganya. Ntabwo ari imbwa bavugiriza induru. Satani hakimbiyake ntabwo atinya akaruru kawe, ntatinya kwigaragura hano ngo ndabwiye, ntatinya bishop, ntatinya revera, ntatinya umuhanuzi, ntatinya uwo ari we wese, uwo ari we wese yiyemeje kurwana nawe. Until ariko icyo nshimira ndi busorezeho, ndagira ngo mbabwire ko ni umwanzi ufishe. Icyanyuma ni umwanzi ukabije.
muri faransa ni sinistre numwanzi ukabije kandi yakugezeho ntampuwe akugirira numwanzi ukabije niyo mpamvu bibiliya yavuze ngo nuko muhagarare mukomerere mu mwami no mu mbaraga z'ubushobozi bwe bwinshi kuki uyu mwanzi muvuzeho cyane hano mu Efeso haravuga ngo kuko tudakirana munsubize ntidukirana n'abafite umubiri n'amaraso habwo turwana n'abantu ahubwo turwana n'abafite ubushobozi turwana n'abatware les autorités nivuga abatware muze kumva abo batware bari ngo nabatware bategeka isi y'umwijima le monde spirituel hano hari isi y'umwijima ubu harabaruzi bamoko menshi ashobora kurara hano mu gitondo akabageze Nairobi pe akaza kicara hano umubone niba udafite umwuka wera akicara hano mu rusengero niyo mpamvu dukwiriye kugira umwuka wera ngo tugire amaso areba turebe kure bya bindi bishop yabwira ngo ntabwo turi kureba hagusa ahubwo turareba kure cyane uwo mwanzi ngo nabatware n'abafite ubushobozi n'abategeka isi y'umwijima ngo kandi abo bantu tugwana nabo ngo ni imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere ndabona batuje cyane nuko basanzwe cyangwa ndi kubabwira ibyo badashaka Imana ibaho umugisha njya nkunda abantu batuje si nkunda abansakuriza abanasakuriza Imana dore ko hari naho ugera bakavuza amashyi bakakubuza kuvuga muragatuza murakabyara iyo umuntu atuje nibwo yumva ni nabwo yakira ngo ni imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru ho mu kirere umugabo w'umusenzi mwiza kandi bibiliya yemera yigeze asenga agisenga ijuru rimanura igisubizo kuza gushyira Daniyeli ku ruzi hideke ngo ageze hariya mu kirere ahurira n'abadayimoni ahurira n'imyuka mibi wahurira n'umutware utegeka ikirere cy'abaperesi ngo afate igisubizo aramujisha ajisha marayika Gaburiyeli amumarana 20 jours usoma mu gitabo cya Daniyeli ibicike ngo yamaze iminsi 21 igisubizo cyaraje ngo ariko ahura n'abo bagabo baragiherana ngo kugeza igihe ku munsi wa 21 urugamba rwakomerenye Daniyeli nawe ngo aravuga ngo ndasenga simpava simpava nabonye igisubizo ngo ku munsi wa 21 ngo bahamagara mu ijuru baravuga ngo nyabuneka twabuze igisubizo munyohereze umutware w'ijuru witwa malayika Mikayeli ari we mugaba mukuru w'ingabo zo mu ijuru ngo araza avana igisubizo mu maboko y'aba batware b'abamedi ngo akizanira Daniyeli amusangaho ngo yarembye yenda gupfa turwana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu kirere ni ngombwa kumenya uyu mwanzi ariko ndagira ngo mvuge ijambo rya nyuma uyu mwanzi nubwo akomeye nubwo ari kirimbuzi nubwo afite strategy ni umwanzi watsinzwe mukomere yesha basi ni umwanzi watsinzwe c'était n'ennemi déchu yaratsinzwe ariko nubwo yatsinzwe aracyafite ububasha bwo kurwana ariko yaratsinzwe murambwira ngo yatsinzwe ryari yaratsinzwe umunsi Yesu ajya kumusaraba umunsi Yesu ajya kumusaraba ngo yarivuze aravuga ngo aramurangije nafashijwe mbonye abaririmbyi bari kuvuga ngo aramufata ngo amugira atera aramwereza amukoma hirya amukoma hino ngo amumene impanga umunsi Yesu ajya kumusaraba Satani ngo yaravuze ati ndamubashije ndamurangije ndamurangije ngo ariko Yesu we niho we yaramurangije yaribwiye ko amurangije naho Yesu aramurangije gupfa kwa Yesu niko gupfa kwa Satani ngo ku munsi wa gatatu le troisième jour ngo Yesu ava mu gituro kandi ava mu gituro yaramusanze hasi aho yarari njya nkunda ya magambo iteka ryose yaba abakristo bizeraga ibingibi ntabwo wajya ubona agacurama ngo uvuze induru ubwo hari abantu badasinzira ni ukuri yakumva igihunyira kivuze ati banani uwa banani mariza banani pereka kabisa ubu abantu bafite ubwoba batinya inyoni batinya imbeba batinya inzoka batinya n'inyenzi zigenda hasi buri kantu kose barikanga iyi ni mapepo aba ni abadayimoni muhumure Yesu
yaranesha sinzi iyo sinzi ya Yesu arangiza satani ni sinzi ya Yesu ariko ni sinzi yanje ni sinzi yawe ubu twebwe nubwo turwana ariko turwana tunesha ntabwo turwana tuneshwa kuko twakurikiye yaranesheje insinzi yarayiduha niyo mpamvu turabasirikare barwana ariko banesha bwana sifiwe sana satani ni umwanzi watsinzwe umurongo ubyerekana n'urwambere rwa Yohana ibice bine n'umurongo wa kane urwambere rwa Yohana ibice bine n'umurongo wa kane haravango bana bato ntimutinye mu mwaramunesheje kuko uba muri mwe aruta uri mubisi uba muri mwe aruta uri mubisi mbese ninduba muri mwe Yesu yaravuze ngo kandi nzasaba data boherereza umufasha uwo mufasha bisi ntibamureba ntibanamuhabwa ariko mwebwe azaza azabana namwe azatura muri mwe ari wo mwuka wera umwuka wera afite imbaraga ziruta iyo myuka mibi niyo myuka mibi nawo bafite ububasha uri muri twe aruta cyane uri mubisi muhumure nubwo uyu mwanzi akomeye ariko uturimo niwe watsinze uwo nguwo ndashaka kwinjira cyane muri izi ntwaro ndavuga ibintu bike icyambere umurongo wa 11 aravuga ngo mwambare intwaro zose z'Imana nisubiramo umwambare intwaro zose z'Imana ni intwaro eshanu nizinga eshanu izo ntwaro bazita intwaro za protection zo kuturinda ndabakumbuza gusoma ibyanditswe byera kugira ngo hatagira umuntu ubashuka abarokore bafite akantu kamwe bahaye agaciro kuruta ibindi abarokore bakunda amasengesho kuruta ijambo ry'Imana bazi kwiyiriza n'ubutayu babujyamo imisozi barayimaze kizabonwa kanyarira samatari banguka ngutabare urusesi manza nigeze ndujya mu nangi urwo rusesi manza hari ikibazo nigeze ngira ndabana ariko ubu ndumva nangi nagenda cyane ikibazo ntugasenga ikibazo cyabenga kuko ubuzima bw'umuntu w'Imana na masengesha horaho ntugasenga ruko byaje ayo bayita matakira ngoye abarokore bazi cyane ako gace gato bazi ko gusenga ariyo ntwa oya gusenga ni igice kimwe ariko hari intwaro zingahe eshanu ziturinda ngo tubone uko turwana urugamba rw'umwuka intwaro ya mbere Paul aravuga ngo mwambare intwaro zose zima nabonye hano muri abasirimu n'ukuri nabonye mwambaye neza nabonye abajyanishije abonye abambaye ibihenze nabonye isaha zihenze yanjye mperutse kwikandagirira meneka ntayo mfite sawa ubundi umuntu warimbye nta gace asiga arimbisha umutwe akamanuka akagera no kurwara umuntu warimbye ntiyibagirwa hano inyuma ahubwo ahandi harimbisha mbere y'ibindi umuntu warimbye ararimba akarimbisha n'umunwa akarimbisha n'amenyo agashyira n'akagatijikoto mu matwi kandi akareba ko yambaye yikwije mwambare intwaro zose zima zose ntabwo bambara imwe ngo bajye ku rugamba iyo wambaye imwe ukajya ku rugamba barakumena kuko ntuzi aho umwanza guturuka niba utifurebye ahangaha niho arasa niba wibagiwe inkweto aratega mine ni ngombwa kwambara intwaro zose z'Imana izi ntwaro eshanu ndagira ngo nzivuge nihuta intwaro ya mbere mukenyeye ukuri ukuri la vérité ukuri niki Yesu yaravuze muri Yohana 14 n'umurongo wa 6 aravuga ngo nige nzira nige kuri nige bugingo ariko iyi ntwaro ntabwo yavugaga Yesu ahubwo yavugaga ngo mubeho mu buzima bw'iby'ukuri byose mu byo muvuga mukoresha ukuri mu byemezo mufata mukoresha ukuri muri reaction uhuye na kaga ukoresha ukuri iby'ukuri byose ni intwaro nziza kuki Yesu yavuze ngo mukenyere ukuri yaravuze ngo kandi muzamenya ukuri ngo ariko nimumara no kumenya ukuri kuzaba batura ukuri ni ubuzima bw'ukuri ni ubuzima bavuga ngo
n'ubuzima bw'ubunyangamugayo, n'ubuzima bwa integrite, n'ubuzima bwo kuvuga ukuri aho uri hose, mu byemezo byawe, mu bana bawe, ku isoko, mu ito, no muri ijambo ry'Imana ukarivuga utarigoreka, kuko hari abarigoreka ngo bibonere indamu akababesha pe. Kagubura ngo nuko ibi nibi nibi Imana izakuvunjira. Oya, Imana irindi kuvunjira bakubwiye ko Imana ari umuvunjayi, imigisha yose irayifite. Ifeza n'izahabu ni ibyayo, inka z'ibirarashyamba ni ibyayo, niyo yimika bamikimura abandi, ishyira hejuru bamwe kandi igashyira abandi hasi. Ntabwo wakwirirwa uyibwira ngo irakuvunjira se kuri iyi ibishatsi bikusukaho bikakurenga. Niyo mpamvu ukwiriye kubaho mu buzima bw'ukuri. Imana irihagije kandi ufite byose mu maboko yayo, ariko urashaka ku buzima bwawe, ubuzima bw'ukuri, intwaro y'ukuri. Muzi impamvu ari intwaro irwanya Satani? Ndashaka kubaza abakirisito b'iri torero, Satani akoresha iki? Satani ni umunyabinyoma, he is a liar. Uburiganya bwe bwose nta kindi akoresha, akoresha iki? Ibinyoma. Ni se w'ibinyoma. Niyo mpamvu mu gitabo cy'Ibyahishuwe haravuga ngo abantu batizera n'abakora ibizira n'abasenga ibishushanyo, ngo n'umuntu wese ukunda kubesha akabikora. Kubesha ni intwaro ya Satani, ariko ukuri niyo ntwaro inesha ibinyoma bya Satani. Mukenyere ukuri, mukenyere ukuri. Ukuri ni intwaro igufata munda ukagenda wemye, ukanavuga ngo naho napfa ariko ndi mukuri. Ni intwaro inesha ibinyoma, n'ubuzima bwitwa ubuzima bw'ukuri bwa integrity. Mumbabare nivuga no mu Gifaransa cyangwa Icyongereza, no kugira ngo abantu bumve. Ujye ugira ukuri. Niba hari icyaha Satani yanesheshe abakristo benshi, mumbabarire. Ndi imbere y'Imana kandi ndi umusaza, ndi umubyeyi. Niba hari ikintu cyanesheje abarokore, ibinyoma. Ibinyoma. Wiriwe he mada? Sinzi aho niriwe. Uri umusazi ku buryo utazi aho wiriwe. Unenda wapi dada? Misijui wa? Ntuzahujya warasaze ku buryo utazi kuvuga ukuri. Ese uriya muntu umupfana iki? Hari ukuntu ubu noneho niyo bagiye kwihana nabwo bihana bakoresheje ibinyoma. Imana imbabarire, uko nabitekerejeho n'uko nabigenje. Hari ukuntu mutekereza, Imana imbabarire uko mutekereza. Umutekereza wiki? Wavuze uti ndamwanga? Uteruvuze ngo Imana imbabarire uko hari ibintu nibwiye n'ibyo natekereje muri ubu buryo. Kwihana si ubuhanga, nta nubwo ari uguca mu bwenge, ni ukwanamiza ko wakoze ikibi. That is it. Niko kuri. Ni ngombwa iyi ntwaro ko tuyitwara, ukuri, ubunyangamugayo, mu byo tuvuga, mu byo dukora, uko dufata ibyemezo mu buzima bwacu, uko twaba turi kose. Imana irashaka ko dukenyera ukuri, kuko umwami waduhamagaye niwe kuri, kandi arashaka ko tuba abanyakuri iteka ryose. Ni intwaro inesha uburiganya bwa Satani. Intwaro ya kabiri, kandi mukenyeye ukuri ariko mwambaye icyuma gikenyera igituza cyitwa gukiranuka. Gukiranuka ni iki? Ubundi Yesu agiye ku musaraba yaravuze ngo unyizera wese ahawe. Murambabarira abavandimwe, muri iyi minsi hari inyigisho z'ibinyoma zateye cyane cyane urubyiruko, bishopu zitwa abanyabuntu, ubuntu butangaje. Once saved, always saved. It's wrong. Reka mbaririmbire nk'umuntu wakijijwe. Mpisemo guhora nkizwa, ngashingwa mu gakiza ke, sinzaba mu gakiza ke. Twarakijijwe umunsi twizeye Yesu atubaraho gukiranuka, ariko ubuzima bwacu bwa buri munsi budusaba gukomeza gukizwa. Uko tuneshejwe tukabwira umwami ngo twacuritse utubabare, tukagenda tunesha tunesha, turwana, dukizwa dukizwa, kugeza igihe tuzagerera kuri ya nyanja ya nyuma ya Yorodani. Nitumara kuva muri ya mazi tuzaba dukijijwe by'iteka byose, ariko ubuzima bwacu ni ubuzima bwo guhora dukizwa. None uyu munsi baravuga ngo Yesu yarangirije igorogota, musambane, mwibe, mwibe, muhemuke. Yesu uw'Imana yahaye ubugingo ntabwo izaba umwaka. Uwo ngo tupu.
ni ngombwa kumenya ko ubuzima mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza. Imana idufashe gukiranuka ni iki? Gukiranuka n'ubuzima bwo kwezwa, ubuzima bwa pirete, kugira umutima ubone. Yesu yaravuze muri Matayo 5 murongo wa 8 haraba ngo hahirwa b'imitima iboneye, musubize kuko ari bo bazabona Imana. Kandi Yesaya yanuye Yesu muri Yesaya 35 murongo w'8, kandi hazaba inzira nyabagendwa izitwa inzira yo kwera, abanduye imitima ntibazayicamo, ahubwo inzira izaba yababana, abagenzi naho bababaswa ntibazayiyoba. Ni inzira yo kwera no gukiranuka. Mwambaye gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza, n'ubuzima bwa purity, ukezwa ku gito ku kinini, kandi ugahora wumva gukwiriye kwezwa koko. Kuki? Imigani 4:23, nimwumve urwo rugamba. Rinda umutima wawe kurusha ibindi byose birindwa, kuko ari iby'ubugingo bikomoka. Niyo mpamvu twambara gukiranuka ngo Satani atamene umutima akatwanduza. Kuko nshaje nshobora kuvuga iby'indirimbo za kera ntimuzimenye, ariko niza none zirabivuga. Hano iri jambo gukiranuka ryerekana ko iteka ryose ubuzima bwacu dukwiriye kurwana na Satani ngo atatwanduriza ubugingo bwacu. Mu byo dukora, mu byo tuvuga, nyabuneka gukiranuka kukubera icyuma gikingira igituza. Iyo ni intwaro ya kabiri, kandi intwaro ya kabiri abakera, ntabwo ndi bujye muri illustration ndasa n'uwigisha. Umunsi umwe umugabo w'Imana wemewe n'Imana n'abantu yigeze ageragezwa. Abantu bakunda kumwigishaho kandi nanjye ndamukunda ni Yosefu. Bene se baramwanga, bamaze kumwanga baramugambanira. Mundebe hemwe ba bamugambaniye afite imyaka 17, yari umutini, baramwanga. Ngo ni bande bamwanze? Musubize bene se, se frère, ni bene se bene nyina. Barangije ngo kandi bari bamuhoye iki? Ngo bari bamuhoye impano y'Imana yari imurimo, amavuta. Bishop, aya mavuta ajya atuma abashumba bicana, aya mavuta ajya atuma abantu bahemukirana, arandusha kwemerwa, aravuga ubutumwa abantu bakamukunda. Yosefu yari afite impano yo kwerekwa mu nzozi, kandi ibyo yeretswe bikabaho cyane. Ngo bene nyina barangije baba bati aka gahungu katubwira ko kazadutegeka, mureke tukice turebe izo nzozi zako uko zizaba. Izo nkuru murazizi, ariko ndashaka kubabwira kwambara gukiranuka nk'icyuma kirinda ubugingo. Waramugurishije kugeza igihe yagiye aragenda arageragezwa, agera mu Egiputa, agera no kwa Potifari. Mundebe rubyiruko, ngo umugore umutware witwa Potifari, kubera umuntu wakirijwe rero ajya agira ikintu bita feva. Feva ni iki? Igikundiro. Ngo harimo umwuka w'Imana, ngo umugore aramukunda, abantu rero bakirijwe muri abe maso, abasambanye nimwe bashaka cyane. Ubu hari abahungu bajya bitokeza bakaza mu itorero atagitinga uriya mukobwa, avuga ati nzigira nko wakirijwe ningira kwa Bishop, ariko ndamushaka. Aragushaka ariko ntabwo arakizwa. Nutaba maso azagutwara, uzakanguka wararongowe na Shitani. Niyo mpamvu dukwiriye kwambara intwaro zose z'Imana, ariko tukamenya gukiranuka. Ngo arakiranutse, amaze gukiranuka uyu mugore ngo aramureba aramubwira ngo yewe mwana, dore databuja amaze kuguha urugo rwe rwose, none hari ikintu ngushakaho. Naragukunze. Nija mfite abana banjye benshi n'abasore n'inkumi, iteka mba neza amatwi. I love you. Utu tunu basomanira kuri telefone. I love you. Ariko yemwe. Love. What's love? I love you. Yes, I love you. Ko mwabaye muzasomana na Shitani.
muzahoberana n'abadayimoni mutabazi. Ababwira ko babakunda, gerageza urebe mbese imbuto ze nizihe. Ngo umugore arangije aramubwira ati ye nibyo, ngo ariko arangije aramubwira ati kare urukundo nagukunze ndakwihaye ndashaka ko dusambana. Arabwira umurokore wavuganye n'ijuru ari muto, kandi arabwira umwana utari iwabo, arabwira umwana wanzwe ni wabo, arabwira umwana uri mu gihugu cy'abandi, arabwira umwana umaze imyaka cumi ari mu gihugu kitari icyabo. Ariko ngo arangije aramubwira ati rero uyu munsi leo njo leo nimwumve intambara. Ngo umunsi umwe shebuja yagiye amuhamagara mu rugo ngo aramujyana, ngo aramubwira ngo nakwiteguye kandi n'icyumba cyanjye nagisha nagiteyeho n'ibihumura neza perfume. Uyu munsi njye nawe twembi kuko databuja ntawe nimwumve intwaro yitwa icyuma gikingira igituza. Ngo aramubwira ngo yewe mabuja, databuja yampaye uru rugo rwe rwose kandi mfite amahirwe yo kuba ndijera w'ibyanyu, ariko umuntu atampaye ni wowe, kandi kuko atakumpaye ndagira ngo nkumenyeshe ijambo rimwe. Ntabwo databuja yakumpaye, ariko Bwana sifiwe sana, hari Imana ya data, hari Imana ya sogokuru, hari Imana ya Aburahamu. Ntabwo nahangara gukora icyaha ngo niyanduze imbere y'Imana, imbere y'Imana ya data, ntabwo mbikora. Ngo ahita amufata ikoti aramushikuza ajya hanze aravuga ngo wa munyagano yamfashe, Satani ni umunyabinyoma. Ngo ariko Daniel Yosefu ngo aramanuka baramuha bamujyana mu nzu y'imbohe, yicara mu nzu y'imbohe avuga ngo ndafunzwe ariko narakiranutse, ndafunzwe ariko ndi umukiranutsi. Ngo arangiza akayabwira Imana ngo nubwo ndi kure y'iwacu ariko nahanura hari, kandi wibuke ko uyu mugore nta cyaha nakoze, mwambare gukiranuka nk'icyuma gikingira igituza kandi mukenyere ukuri. Ngiye intwaro inesha, inesha icyanyuma intwaro ya gatatu, kandi mwambare inkweto arizo ubutumwa bwiza kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe. Mwambare inkweto arizo ubutumwa bwiza bubiteguza bw'amahoro. Ndagira ngo mbabwire ijambo rikomeye riri muri iyi ntwaro, ni intwaro y'amahoro. Yesu yazanishije amahoro amaraso, Yesu yazanishije amahoro ku musaraba, ni amaraso yaduhaye amahoro. Kandi arangije ndagira ngo mbabwire uwo murage, ntabwo abigisha benshi baranabivuga ariko si benshi. Yesu yagiye kujya mu ijuru abwira abigishwa barababwira ngo mbasigiye amahoro. Aleluya, ni ukuri pe, mbasigiye amahoro. Kandi aravuga ngo amahoro yanjye ndayabahaye, kandi amahoro mbaha ntabwo isi yatanga, ariko mbasigiye amahoro kugira ngo mumenye ko mu isi muzababazwa, ariko muhumure jyewe nanesheje isi. Kandi muhumure amahoro yanjye ntawubasha kuyabaka. Ariko Yesaya yaravuze mu bice 49 n'umurongo wa nyuma aravuga ngo nta mahoro y'abanyabyaha, ni ku Uwiteka Imana yanjye ivuga. Aya mahoro ubutumwa bwiza Yesu yaduhaye abamaze gukizwa buzuye umwuka wera, yaravuze ngo musohoke mugende mubwirize abantu bose, muhindurire abantu bose kuba bigishwa banjye kandi abazizera mubabatize, dore ndi kumwe namwe uherere none ukagira iteka ryose. Ngiyi great commission twahawe niyo gusohoka tukavuga inkuru nziza y'amahoro. Mbuze iyo nkuru nziza y'amahoro reka nyibasigire hano Yohana 3:16 tujyane. Kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, mubivuge, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahabwe ubugingo buhora. Ngaya amahoro ya Yesu ahaba umwizera wese. Hindiyo habari njema, nibwo butumwa bwiza. This is the gospel. Gospel ni ukubwira abanyabyaha ngo hari umwami wabakunda, hari umwami wagiye ku musaraba, hari umwami ushaka kumubabarirwa ibyaha. Dusohoke tugende tuvuge iyo nkuru nziza, nibwo butumwa bwiza bw'amahoro. Amahoro ni ikintu gikomeye. Hari indirimbo tujya turirimba mu ndirimbo zo gushimisha Imana, iravuga ngo amahoro Yesu ntegereje kwarwa nyunganira, amahoro Yesu abantu hagira akagero harondoreka ngo ajya ahumuriza abayafite ngo nutayata
ntabwo yayakurwaho. Uwiringira Imana uwiringira ntabura amahoro meza adashira. Amahoro Yesu abantu be ntagira akagero. Ntagira akagero. Hari undi muririmbyi waririmbye ngo umwami Yesu ankunda nta mahoro. Kubwo imbabazi ze nyinshi nta mahoro. Naho haza ibyago byinshi musubize nta mahoro. Yesu azi ibyo nkeneye byose nta mahoro. Arangije aravuga ngo kandi niragije Imana Data nguma muri Yesu Kristo nejejwe n'umwuka wera nta mahoro. Aya mahoro umusirikare mwiza wa Yesu Kristo agira amahoro no hagati ya mako. Ibi nitubivuga baragira ngo turakabye ntabwo dukabye. Hari umuririmbyi waririmbye ngo nagiye kuririmba mu giswahili kandi wenda ntabwo mukizi, ariko haravuga hari akaririmbo twaririmbaga kera tukibaza Kinshasa, akanyiririmba mu Kinyarwanda ndayibutse. Birashoboka ko twanezerwa mu bihe byose no mu makuba, ni ku Mukristo ukuramera ahora anezerewe iteka ryose. Reka mbabwire aya mahoro, aya mahoro yigeze asanga Pawulo amusanga ari kumwe na mugenzi we witwa Sila, bafunze bazize ubutumwa bwiza bw'amahoro, bababohesha iminyururu ku maboko no ku maguru mu byakozwe n'intumwa, ngo aho bari bari mu gicuku mu mbabarire ba Kristo, mwumva urwo rugamba, barazira ubutumwa bwiza bwa Yesu, none bababohesheje iminyururu amaboko n'amaguru ngo ariko mu gicuku. Nimwumva intwaro yacu, ngo barasenga kandi ngo bararirimba. Mumbwire umuntu aririmba ate muri gereza kwe? Ngo barasenga bararirimba, kandi aho basenze ngo uko basenga uko baririmba ngo izindi mbohe zirabumva, zumva abantu babiri bari kuririmba, ngo zirabegera zisanga bari kuri. Ntabwo tuzi indirimbo baririmbaga, ariko ngo barasengaga bakaririmba, bagasenga bakaririmba, ngo ijuru rirabyumva. Bwana sifiwe sana. Nimwumva amahoro Yesu abantu be ntahatagusanga, ntahataguhera amahoro. No mu rugo rubi Yesu ajya atuma umuntu aririmba. Umugabo atizera wizera ukaririmba atabishaka kandi akabyumva, hirya yaho akazakubwira ngo burya sinarinzi ukuririmbisha. Yamara gukizwa akakubwira ngo ariko umbabarire burya ntabwo narimbizi. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro, n'uwo kwezwa utejejwe ntabwo azabona umwami Imana. Mutware ubutumwa bwiza bw'amahoro. Ngo bararirimba bageze amahoro, ijuru rirakinguka, iminyururu riradohoka. Imaze kudohoka ngo umusirikare wari ku muryango wabona inzugi zatandukanye, baravuga ati yewe databuja aranyica, abaroma bari bazi torture. Iyo bagucikaga abagororwa ni wowe wabiziraga, ngo afata inkota ngo aravuga ati aho kugira ngo ejo bankureho igihanga reka niyahure. Nimwumva amahoro Yesu aha abantu be, amahoro yuzuye imbabazi, amahoro tugira kugera igihe tugirira neza abatwanga, amahoro atuma tubabarira batugiriye nabi. Ngo barangije bamubonye agiye kwitera inkota, ngo Pawulo na Sila bariruka baramubwira bati oye databuja ntiwigirire nabi, twese turi hano. Ngo aturumbukira imbere yabo arabwira ati bagabo bene data nkora iki, nifanye nini? Barabwira ati izera umwami Yesu nawe urakizwa nabo mu nzu yawe. Twebwe turi aha ngaha, bamubwira inkuru y'amahoro kandi yabakubise ibirenge byabuze. Mwakwete ubutumwa bwiza bw'amahoro. Amahoro ajya atsinda amakuba, amahoro ajya atuma tunezerwa. Abanzi bacu bagahindukira bakibaza impamvu tunezerwa, tukabonera inzira yo kubabwiriza ubutumwa bwiza. Kandi izi nkweto ni ubutumwa bwiza bw'amahoro, ni amahoro duhabwa na Yesu adutera gutanga ubutumwa bwiza bw'amahoro aho turi hose. Ndashaka kubabwira akantu gato kambayeho mu buzima, haza gusoza ntababwiye ako Yesu yankoreye. Mvuka mu muryango w'abakobwa icyenda, ndi umuhungu umwe. Mu muco wa kera mfite imyaka 64, abutse muri 61, niba aribyo nibyo nsimbizi kuko ariko icyonzi ni uko ari aho ndashaje. Murumva ndi muto
abafite so basandikatire hano barambura ibiganza baha Imana icyubahiro. Yo ndabaruta mwese bisho. Icyo gihe rero ufite urandusha umwe urakomereye samashyi mbonye impanga yanjye kurama nabyo ni ingabire y'Imana. Kuko nari naravutse ndi umuhungu umwe numvaga ari jye ufite privilege yo kuzabaho neza. Malerezema umwanzi Satani wa mwanzi ukabije atera data kunyanga data yaranyanze pe aranta antana n'abashiki bake. Ibi mvuga ni ibyo kugufasha kuko ndi imfura simvuga nabi ababyeyi narabyaye ariko ni ibyo kubafasha kuko hari abantu bazi ko kwa Yesu ni tambarari. Hapana, siyo tambarari, ni rembo rifunganye. Data araduta nanjye arana noneho ndavuga nti yanyise nabi amenipa jina la masumbuko sasa nanisumbua yanyise miruho none aranduhije arandushye pe hirya yaho ndakizwa maze gukizwa ngira ngo azankunda aranyanga acyo namutwaye. Data yigeza ntera icumu kane mon père légitime baba muzazi. Ibi ndabivuga ngo bigufashe kuko ushobora kuba nawe uvuka mu muryango mubi ntibikakubuze gukizwa. Twahawe amahoro, dufite data wa twese uduha kugira amahoro mu makuba. Ndakizwa ndameneka data arangaranye. Umunsi umwe njya gusenga, njya gusengera ahantu kure, nari mfite ububyutse butabaho. Ngezeyo mpura n'umuhanuzi, urakiraho ukabyara we, niko tuvuga mu Kinyarwanda. Njya gusenga senga nabi kugira ngo mwumve ko dukwiriye kurwana intambara nziza. Hari abasenga birukana abanzi babo, turamuhiritse, turamutwitse, turamukongoye, turamuvuguse kwa jina la Yesu. Hapana, ntugakandagire kugakana kumwanzi wawe. Jambo ry'Imana ni wewe. Ariko mwebweho mukunda abanzi banyu, musabira umugisha babavuma, ntimukagire nabi mwituru wabagiriye nabi, ahubwo mwebwe mukunda ababanga. Munasikia habari ya maombi, amasengesho sayo kwica abanzi bawe. Ubu basigaye bafata amabuye bakajyana kanyarira bagahirika babisha babo. Turagutembagaje, tembagara Marisiya nawe wanyiciye abana. Ndagutembagaje, basigaye batembagaza abanzi babo. Hari n'abarara babatwika. Ndamutwitse, ntagira amahoro ijoro, araguwe nabi mu izina rya Yesu. Uyu muntu wangire. Kandi bimbabwira, ndabizi ko bibaho. Ahubwo yaba yanapfuye ukavuga uti Imana ishimwe, Imana irantabaye, haleluya, oya we, oya we. Oya sha, byanditswe byera suko bivuga. Ngiye gusenga, nasenze amasengesho atatu mabi. Nabwiye Imana ni mwami, ufite imbaraga wo wankijije, wakiza papa. Umwokowe, umuhagakiza. Kandi niba udashoboye kumuhagakiza, ngiye unyice, unyure, ejo ntazarimbuka nkananirwa. Ubwo ndiyahuye. Icya gatatu, kandi niba ubona ko nzagukorera, wese wamwishe, nanjye ukansiga. Ndataha. Kandi mujya mugira ngo Imana ntiyumva, irumva. Maze gusenga mu masengesho, yari amasengesho y'iminsi itanu, nta n'amacandwe mira. Ndatashye. Imana ntumaho umugore avuye kure, yateze indege avuye Lubumbashi, asanga Imasisi wari kare mu ishyamba. Araza yoboza aza kunshaka. Erega turabe igiciro cyinshi. Ubugingo bw'umuntu bwatuma Imana ivana umuntu iburayi kubwawe gusa, kugira ngo ubugingo bwawe butazarimbuka. Kandi icyo gihe Imana yari yarambabaje, yarankenesheje. Nzaba ngaruka kubaho wamye, ariko nigeze nkena ntiri inkweto, narakenye ntiri ishati. Kandi sincerement njye narize, njye narize pe. Narangije humanite muri 80, 1980 nibwo nabonye diplome yanjye ya humanite muri biochimie. Nari n'umuhanga njya kwiga university, njya kwiga chimie industrielle cyane, ariko imaze kumpamagarira nkenesha. Muyimpere icyubahirize gukenesha.
ariko izina gukiza muyikomera amashi irakenesha kandi gakenura imana yacu irakenesha igakenura ishira hejuru igacisha bugufi nisa w'imfubyi ibesha batagira shinge na rugero ni imana y'abami ni imana y'abagaragu ni imana y'abarara mu bipangu ariko ni imana y'abarara ari hepfo nyabugogo ku makarito kuko arabivana kure ikabageza hera yabanje kubacisha bugufi natashe wa mugore arambwira ati rero imana iragusaba ikintu gikomeye kandi kiza baraka zako zote imigisha yawe yose ikingiranwa no kutababarira so ugomba kumubabarira kandi ukamusanga ukamusaba imbabazi ukanamubwira ko wamusabiye amasengesho ngo ape uri umwicanyi ndabaganiriye n'ishyano ndagiye mugihe ngisengera guhabwa imbaraga zo kugira ngo nsange data Bishop ndarangiriza nzagaruka ndagiye mfasha amasengesho ndongeye ndasenga ngo Imana itegure umutima wanjye kubabarira turi ku rugamba rwo kubabarira batugiriye nabi kubabarira ntabwo ari ikintu simple ndagiye maze gusenga iminsi itanu ijwi ry'Imana riransanga Imana yacu tuvuga iravuga pe iransanga ntabwo yakoresheje undi isangaho nayo ndi mu masengesho amwe ngo mwana wanjye ejo nzagutabara nkuko natabaye Dawidi ndi kumwe nawe njya mu ndi mishya naho sinzi imvugo y'Imana funguye amasengesho y'iminsi itatu ndabyuka mu gitondo shigisha agakoma nivuga agakoma abasirimu barakumva se agakoma nyine kamasaka ka rutuku kandi ngashigishisha umutobe w'umwikamire ko nta sukari nari mfite Imana yari yaranyimye n'isukari erega shaho n'Imana y'abakene ariko ni n'Imana y'abakiriye ibi ndabivugira ko bafasha muhumure si nkingwa rutuku Imana yangiriye neza irakabyara ariko narayinyoye kandi ni umuntu wayo igiye maze gushigisha ka gakoma fata agakombe ka plastiki sinzakibagirwa hari muri 87 sukari nyango niyo uhagire ni humura amaso kwa kundi mu cyaro bakarabisha ukaboko ngo nihumure ni igihe ndi gusukanya data hagarara kuri metere nye antera icumu ryiza ry'ingobe yahagaze kuri 4 metre abara icishano mukwaha gishita kunye na yishashi ntabwo yahagurutse aho ngaho numva ijwi rimbwiye ngo uko niko ngutabaye ariko ukwiriye kubabarira icumu ryaciye mukwaha icumu ry'ingobe ni icumu umuntu atera intare warishikuza rikavanamo umutima ni icumu rimeze rityo ry'amahembe abiri ubone data wambyaye tekereza ukuntu nzababarira data biranyobera Imana rezi guca inzira kugira ngo abantu bagiriranye nabi babane data arwara amacinya n'umugore we arwara amacinya n'abakobwa babiri bakuru kandi barwaye amacinya muri iyo minsi yari yanteye icumu ni nko mu cyumweru cya kabiri umwana we araza arambwira ngo papa yarembye njya kubwira mushiki wanjye mukuru asa na bishop ndabona ni polisi iki data arwaye amacinya n'umugore we arwaye amacinya none tujye kubarwaza arangije arambwira ngo yirwaje ngo yongera gutera inkota ntabwo yarwaye arirwaje none haragusogota data ari umugabo mwiza muremure w'inzobe w'igihanganye kandi w'umusirimu mupenzi mwiza ufite inka nziza w'inzobe nziza kawe imfura nziza sha yazazindi twajyaga tuvuga ariko roho kutu umutima wuzuye ikibi ndangije umutima uramwe ngo ujya kureba ko yarwaye ndamaruka nsanga data yarangije ndamwuhagira njya gushaka abasore nimuze duheke papa imodoka twajyaga kuyisanga tukayisanga nk'igitarama kwa bitegetse imana turamuheka tumugeza kwa bitegetse imana mujyana mu bitaro ndamurwaza data ararwara arahwera ndasenga ntayi mwami mugarure musaba imbabazi ntukunde kwapfa ntaramusaba imbabazi imana iramugarura imaze kumugarura amaze kugenda mbwira ni papa hari ikintu ngushaka ati niki mwana ntiragira ngo usabe imbabazi data
arangirambura ngo ni wowe wansaba imbabazi ni giye waze gusaba ndamubwira nti jambo ry'Imana nuko rivuga arangirambura ngo sha niba hari ibicucu bibaho masumbuka n'uwa mbere uransaba imbabazi n'icugu na gutera ryirihima ndabura rida bibiri ratubwira ngo mukunda ababanga musabire umugisha ababagirira nabi hinone data nange nakwangaga mu mutima hari n'igihe nagiye gusengera kuri rushoga ndavuga ngo Imana ikwice hinone data umbabarire data arambwira ngo ndakubabariye ngo kandi nawe wibabarire nta amen niko navuze ngo amen mu bitaro nta amen umuganga tubaye iki ntampaye imbabazi haleluya mbe wari wababarira bakwanga mwambare umutima w'imbabazi n'ineza ngubwo ubutumwa bwiza bw'amahoro igihe cyarageze data ndamusanga Imana iza kunyibuka nkura muri bwa bukene mbona akazi maze kubona akazi iwacu abarimu bahembwaga nyuma y'amezi atandatu bahitaga rapel amafaranga ya rapel nyuma yasimwa nari profesere nyobora ikigo y'Imasisi ahitwa ku busitani ndahembwa mpembwa ijwi rirambwira ngo shyira so umuganura abakuru baraha baranyubise mfata amafaranga nkuramo icyacumi kijyana ku rusengero asigaye yashyira data amushyira ndi data wambyaye ni wowe data wambyaye nta wundi ngira mpesha umugisha ati mpesha umugisha data wambyaye arayabaranye ajya agenda azana amare data yari umukire yari umutunzi azana amadolari azana n'amanuvo y'amakongomani arayabarambwira ngo misi jari na pesa za kuburebure arambwira ngo sinkeneye ubufaranga bw'ubusabusa dore mfite amadolari ndabwira ariko data icyo nkeneye ni umugisha bibiri bavuga ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu cy'Uwiteka Imana iguha none data nazanye ituro nazanye umuganura nta handi nahinze ni wowe data nanjye mpesha umugisha arafata arangira ngo urashaka umugisha w'ababyeyi musomere mirongo ibiri arangira ndambikaho ikiganza uwanteye icumu andambikaho ikiganza arambwira ngo uzagira umugisha ndiso uzabyare ndiso uzubahwe ndiso uzagira abana bakubaha nk'uko unyubashye ndiso umugisha w'ababyeyi wose ndawuguhaye masumo nubwo nkwanga umugisha wasabye ndawuguhaye ufite undi mutima nguhaye umugisha ndashimira Imana umwanzi witwa umwanzi yampesheje umugisha ngiyi intwaro Abaroma ibice 12 n'umurongo wa 23 aravuga ngo ikibi cye kukunesha unesheshe ikibi ikiza intwaro yo kunesha ikibi ni ugukora ikiza ikibi cye kukunesha unesheshe ikibi ikiza reka nsoze mbabwira ko izi ntwaro ukoresha nizo kwikingira ariko hari intwaro ebyiri mu madakika icumi isigaje ngira ngo ubabwire ngo izi ntwaro nizo turwanisha ni intwaro za atake abakristo tunesheshe ukuri kuraturinda kandi gukiranuka kukaturinda ubutumwa bwiza bugatuma duhagarara neza kandi n'agakiza kakatubera ingofero no kwizera kukaba ingabo ariko hari intwaro tutwara tukajya ku rugamba abambaye izi ntwaro Yesu yaravuze ngo nimusoke namwe mujoininge abarwana intwaro ya mbere haravuga ngo kandi mutware inkota y'umwuka ari ryo jambo ry'Imana niyo ntwaro yonyine dusokana tukajya kwataka Satani ntabwo dutegereza ko Satani aza ahubwo twebwe tumwataka dute turamanuka tukajya kuri field tukajyana ubutumwa Please Yohana 3:6 ndava hano mvuze uyu murongo inshuro 8 nkubaza ngo hari uwo wari wazanira Yesu numwe hari umuntu wari wazanira Yesu mu buzima bwawe ko wakijijwe ko wakiriye Yesu hari umuntu numwe wari wazanira Yesu ukabavuga uti ngo ni njye wamuzanye mugeza mu nzu y'Imana ujye umenya kurari kumushyitsi ukamubwira ngo Yesu aragukunda ijambo ry'Imana niyo ntwaro yonyine yitwa intwaro offensive ijambo ry'Imana rero ni intwaro twebwe turwanisha mumbabarire sozereza kuri ijambo ry'Imana hamwe n'agace k'amasengesho bibiri bavuga ngo kuko tudakirana
n'abafite umubiri n'amaraso. Mumbabarire abumvise gukirana muzi cyaricyo. Nikomba kora kora. Reka mbwire uyu nguyu wenda ubwo tungana yabimenye. Gukirana ni iki? Ni ugusobeka. Gufatana mu maboko. Buriya rero tujya dusohoka na Satani. Tugakirana kora akora. Akakurasa nawe ukamurasa. Akagutera icyuma nawe ukamutera iki. Nta yindi ntwaro kora kora. Turwane na Satani. Ni ijambo ry'Imana ryonyine. Iri jambo ry'Imana rero. Kuko bambwiye ko mumaze iminsi musenga kandi murakomeje. Yesu amaze kubatizwa mu mazi na Yohana akabatizwa n'umwuka wera wamujeho mu ishusho y'inuma, amaze kuzura umwuka wera ngo umwuka wera yamujyanye mu butayu ngo amujyana kugeragezwa. Mumbabarire bakristo, mwari muzi ko umwuka wera ari utujyana kugeragezwa? None abantu basigaye birukana ibigeragezo. Reka mbabwire amasengesho apfuye. Tunahamakia pepo, twirukanya amakuba y'ibigeragezo. Reka data we, hahirwa uwihanganira ibimugerageza. Nta wirukana ibigeragezo ahubwo arabyihanganira. Arababwira ngo ikaze, ariko hahirwa ubyihanganira. N'umusirikare Yesu ajyanywe n'umwuka kujya kugeragezwa mu butayu ngo amara amasengesho 40 jours 40 nuits, amasengesho ya 40. Hano sinzi niba hari uwari wayasenga. Tujya tuyasenga natwe, ariko ntabwo tuyasenga nka Yesu. Kuko turasenga nijoro tugafungura cyangwa tukanywa gakoma. Yesu yayasenze sek 40. Undi wayasenze ni Mose, yayasenze sek. Masumbu ko ntayo ndasenga. Nigeze nyasenga rimwe naye nihaya gahunda ndasenga nibwo byutse nsenga amasengesho y'iminsi 9. Ku munsi wa 8 nka saa 11 ndaraba. Nari kumwe n'umuhungu aba mu Buhorandi. Arahari rwose ejo bundi nasenze kuri zoom turabona. Ndaraba. Babona umwuka ushize barampeka. Kandi twari twasengiye mu butayu kwa Sebarima, baratumanuka na barampeka, banjyana ahantu bitika gundu mu Burera, bashigisha agakoma barampembura bakajya bampa kukiyika, amenyo yarafatanye, akanwa karagaze. Wijuru gusa nari narangiye. Yesu amaze gusenga 40 ngo arasonza. Agisonza ngo umwanzi aramwegera. Mumbabare ngo amugira ate? Aramwegera. Ngo aramubwira ate, aho uraho wakabaye umwana w'Imana. Niba uri we koko, bihamishe guhindura amabuye imigati. Ndagira ngo mwumve igisubizo cy'ijambo ry'Imana. Yesu niyamwirukanye yaramubwiye ngo handitswe ngo. Bwana sifiwe sana. Mumenye gutunga ijambo ry'Imana, muri memorize, mujye murikoresha mu gihe cyo kugeragezwa. Ntabwo ari Bibiliya mutwaye, ariko ujye umenye imirongo wasubiza Satani. Waramubwira ati ryase hinduka umwana, ati byanditswe ngo. Amusomera gutegeko kwa kabiri, byanditswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa, ahubwo atungwa n'amagambo yose avuye mu kanwa k'Imana. Ngo amuzamukana umunara ajya kumwereka umurwa Yerusalemu. Waramubwira ati wabonye iri yasi narayihawe narayigabanye, niwemera gusa kumfukamira ukandamya ndaguha buriya butware bwose. Yesu aramubwira ngo byanditswe ngo ujye upfukamira Uwiteka Imana yonyine aba ariyo yo kuramya, ntabwo nkurama. Aramubwira ati oya, ahubwo ndagira nkubwire kugewe, ndakujyana ku rusengero aho kunda kuvugira ubutumwa. Wamwuriza urusengero rw'i Yerusalemu, aramubwira ati rero biranditswe muri Zaburi ya 2 ngo kandi zategeka abamarayika. Sha Satani azi ijambo ry'Imana, uzamutsinda ute utazi ijambo ry'Imana? Waramubwiye ati biranditswe ngo izagutegera abamarayika bagutege udakubita ibuye hasi. None ijugunye hasi, abo bamarayika nibarangiza baragutega ntabwo uri bwiture hasi. Waramubwiye ati yewe Satani, biranditswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana ya ngo. Satani aratsindwa ariruka ngo ariko arangije muze gusoma muri Matayo 4 aravuga ngo, nuko aravuga ngo unsindiye aha ariko nzagutega ikindi gihe. Ni umwanzi udatuza, ajya ashaka opportunity ngo aturwanye, agutsinda none akagutegesha, ariko nimuhumure. Yesu yaranishije. Ijambo ry'Imana rigwire muri mwe, ijambo ry'Imana rigwire muri mwe rifite imbaraga n'ubwenge.
ni hagira umuntu kubwira shakisha cyanditswe kimutsinda shakisha ijambo ry'Imana rimutsinda usimwambiye maneno umupeneno la Mungu ntimukaje impakango mutukane mu rwane nk'abantu ahubwo umubwira ngo igituma jyewe nta muntu ushobora gukora ku mabere yanjye umubiri wanjye abakorino gatandatu n'umurongo wa 18 umubiri wanjye n'urusengero rw'Imana umwuka wera tuye muri jyewe nge nta wankora azahunga kuko byanditswe ngo mbese imibiri yanyu sinsengero z'umwuka wera utuye muri ngiryo ijambo dutera satani agahunga nta kindi kintu satani ati anaogopa neno la Mungu ararizi ariko turi mutsindisha ijambo ry'ukuri kandi mutwara ijambo ry'Imana ni nkota y'umwuka niyo muzabasha gutsindisha mubisha wanyu agaheruka kandi musengesha umwuka iteka amasengesho nindi ntwari ikomeye kandi yo irasakure amasengesho Paulo arabivuga nanezerewe mushumba kuntumira nasomye uyu murongo nijoro ndafashwe aravuga ngo musengeshwe umwuka iteka na Efeso 6:18 musengeshwe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga kandi munyumve neza musabira bera bose mukomeze kuba maso musenga persevere dans la prière kandi mubabera musabira bera bose munyumve neza nange Bwana sifiwe Paulo aravuga ngo nange musenge musengesha umwuka ariko musengera bera bose ariko nimuzibagirwa umushumba wanyu akeneye amasengesho yanyu kuruta uko mubitekereza yewe wavuze ngo ni umugabo w'Imana w'umunyantege nke cyane umunyantege nke ubumbeshijweho n'amasengesho yabona bwirije n'ukuri herutse kunyarukira hanze ku mugabane w'Uburaya ndanyaruka ngo wambatirije kuri tamutamu ku Gisenyi muri 99 wambatirije kuri tamutamu ku Gisenyi nakabari twaya tubatiriza ku Kivuhebe wambatirije kuri tamutamu muri 99 kandi nigeze nsonza untwara ku igare umvana rya bizige ungeza ku Gisenyi icyo gihe nakoresha igare kandi ugejeje iwawe umugore wawe umugabekazi ansongera ubugari ampana ikirahuri cy'amata arangira ngo ungaru naho birinjiri ndamubwira nini wo mwuga wanjye arangira ngo ndanezerewe kubona umuntu wambatije icyo gihe wari umusore muto none ndabona ushaje nyabuneka nyabuneka musenge shumuka iteka kandi musabira bera bose kandi nanjye musengere kugira ngo uko mbumbuye akanwa mvuga ubwira ubw'Imana nkuko Imana ibishaka ntagore kukuri ku ijambo ry'Imana amasengesho ni intwaro ituma atmosphere y'ubuzima bwacu bw'urugamba rutworohera iyo twasenze ijambo ry'Imana rikora neza iyo twasenze dushobora kubona imbaraga zo kubabarira iyo twasenze tubasha rwose kwambara tugahamya ukuri iyo twasenze twuzura umwuka w'Imana tukababarira batugire amasengesho atubashisha kuba intwari igihe cyose n'ahariho hose amasengesho aduhindura kubabera n'abagabo b'intwari tugahamya Yesu ko ari umwa Imana idufashe itubashishe kwambara intwaro zose z'Imana gutwara ijambo ry'Imana kandi no gusengesha umwuka iteka ryose kandi tugasabira bera bose kandi tukibuka no gusengera n'abungeri reka mbabwire aya masengesho abeshaho igihugu abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga nibihana ibyaha byabo bagasenga nzabumva ndi mu ijuru mbakirize igihugu itorero tubasha gusenga tugahagarara mu kimbo cy'Imana ko twitirirwa Imana Imana igatanga amahoro mu gihugu no mu mahanga tukabona umudendezo w'ivuga butumwa amasengesho ni intwari igera kure amasengesho agera aho tutabasha kugera kandi musengesha umwuka iteka ndagira ngo babwire ko izi ngabo z'umwami ni ingabo zitarwana hagati yazo ahubwo ni ingabo zirwana ziri kumwe bibiliya bavuga ngo musabirane mwikoreranire umutwaro
kandi bube hamwe turi ingabo zijya inzira imwe ntabwo turi ingabo zirwana mfite agahinda cyane kitore gusengesha umwuka bisobanuye iki oh ugiye gutuma njya kure kandi nashoje amadacika yanjye igituma tumuha ngo dusengesha umwuka ndagira ngo bamenyeshe isezerano Yesu yahaye abigishwa be yarabavuze ngo munyumve neza kandi nzaboherereza umufasha Yohana 16 kandi azenda ku byanjye abibahe kandi uwo mwuka azajya bibutsa ibyo nababwiye n'ibyo nabakoreye kandi azajya bahishurira nibyenda kubaho umwuka wera niwe provision y'ingabo z'Imana niwe umenya aho turi niwe utwibutsa aho twavuye niwe uduhishurira aho tuzaba niyo mpamvu gusengesha umwuka nubwo ngo dusenge ariko tuyobowe n'umwuka iteka byose gusengesha umwuka n'ugusenga tuyobowe n'umwuka wera buri umuntu utagira umwuka wera ntashobora kumenya yava niyaje reka mbabwira aka kantu ubu buhamya mbahaye simbabwiye ngo muzagikwibuka ariko ubu buhamya muzi igituma njya mbuvuga nuko nziko abantu benshi bafite ibikomere byo mu miryango basengera ku bikomere akaba hari umukristo ariko yanganyira senge yangana nyirabukwe akaba ati nzarinda mfa iki gikecuru nzarinda mfa ntakibabari babarira umubyeyi wawe abantu mu buzima bwabo iyo udafite umwuka wera iteka ryose uhorana inzigo ugahorana umubabaro ugahorana ibyakubayeho amateka yawe yose ukayikwa ariko ari igihe umwuka wera ajya kubwira ngo ariko ijambo ry'Imana rivuga ngo Yesu yishyizeho ibyaha aratubabarira ariko yishyizeho n'intimba zacu yishyizeho n'ibikomere byacu ijambo riduhesha amahoro ryari kuri we niyo mpamvu dukwiriye gusa na Yesu umwuka wera akongera akakubwira uko ukwiriye kubana amahoro n'abakugire umwuka wera ni umufasha ni helper ni comforter umwuka wera ni mutetezi mu giswahili umwuka wera ni advocate nous avons un avocat auprès du père umwuka wera ajya dusengera abaroma 8:23 nico gituma tutazi uko dusenga ahubwo umwuka wera ajya dusengera atunihira iminiho myinshi kandi Imana ikamenya ko iminiho y'umwuka ariyo myiza kuruta amarangamutima yacu musengesha umwuka iteka umuntu utagira umwuka wera ntajya yibuka ko yigeze ababara ahubwo nta nubwo yibuka ko yigeze yishima umwuka wera ajya tuzanira amateka yose akakubwira ngo witwa nde ha witwa mutunzi uziko umwuka wera ashobora kubwira ngo mutu uzaho komoka akarara kuganiriza mu gitondo akagutegeka ngo ugende uje kugira uriya mwiza neza ariko uzaho wavuye uzaho komoka niho wari ukwiriye kubusutya umwuka wera akakuganiriza uri wenyine ukajya gukora ibintu nta wundi muntu ubikubwiye gusengesha umwuka umwuka ajya yenda ku byo mu ijuru akabiguha nawe ukajya kubikora umwuka wera atwibutsa amateka akatubwira ibyo dukora nta n'umushumba wavuze ugakora nigeze mbona umugabo umwe turi mu rusengero butari hari muri 2002 icyo gihe yaraje asanga turi gukora twari turi kubaka urusengero kwita tubwira ijambo ry'Imana dutanga n'ubuhamya arangira avuga ngo aka kagabo kavuze ibintu ngira ngo hari bakabwiye iwacu arangira avuga ngo ntabwo nari nzi ko hari abantu basa nawe babonye ibyago nk'ibyanjye ati kubwiye iyo mpamvu hari kera 2003 ati nzanye miliyoni y'amanyarwanda muri 2002 yari amafaranga menshi kandi yaravuye hehe yaravuye i Burundi miliyoni imwe y'amanyarwanda muri 2002 nari umushumba w'ururembo rwa Butare arayazana ramwe ngo nari ntazi ubuhamya ukuntu nabaga mu kigonyi cy'inzu inzu y'ibyatsi isobe igashira hakameraho uruteja imvura yagwa ikakunyagira mu matwi mwamenya ko iyo nzu nayirayemo wageze wanjye ukareba ukaba wabimenya na kwambiye ubu wamenya ko nigeze ngira ibiro 47 kilo kandi mfite abana babiri kandi ni umubwiriza butumwa nari puamush ariko muri iyo myaka ntanga ubuhamya uko nari imeze nambutse umupaka w'iki gihugu
mva muri Congo meneshejwe nta inka nibikuyu nambutse umupaka wa Congo pieni ntagira na rugabire pieni nibirenge ibi cinyitsa amenyo mfite ibiro 43 mpunga niruka ntazi niyonja mu minsi mike mbaye umushumba oh itorero ringurira imodoka buracya mu gitondo njya mu nzu y'amashanyarazi nibagirwa mbivuze wa murundi rabango naraye munsi yibuye nabaye ku rukuta rw'inzu ndubyariramo umwana none nzanye miliyoni kubaka inzu yima najye umwuka waranyibukije ko nigeze nyena nkawe numara kumwemeraho umukiza wawe uhamye mu bandi byo yagukoreye usabe n'Imana ibahishurire Yesu bagirirwa ubuntu nk'ubwo nawe wahawe niyo mpamvu musengesha umwuka iteka kandi musabira bera bose nanjye musabire kugira ngo nimbumbura kanwa namamaze ubutumwa bwiza bw'amahoro nta kigabanutse Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha Imana ibahe umugisha ndashaka ko dusengana iri sengesho mbega ugira ukuri cyangwa ikinyoma cyarakunesheje mbega wambaye gukiranuka icyuma kigukenyera igituza ubasha guhamiriza abandi mbega uyu munsi wa none uziko nawe watumwe n'Imana gutwara ubutumwa bwiza bw'amahoro ngo ubushyire abandi mu magambo no mu bikorwa mbega uyu munsi ugira kwizera mbese uyu munsi wa none usengesha umwuka iteka uracyasabira bera mbese nanjye ujye usengera Imana iduhe gukomerera mu mbaraga z'Imana kugira ngo aho tujya hose twerekane ko Yesu ari umwami wacu Imana itwambike izo ntwaro mwagurike tubwire Imana ngo ongera utwambike izi ntwaro ntabwo muri bake bibiri iravuga ngo mwamukumbi mutomo ntimutinye so yishimira kubaha ubwami musoke uko mungana uko ku cyumwe ruzaza n'undi muntu umwe uza n'ubutumwa bwiza uje n'ubwira ati mwira tujye gusenga yatosha nubwo utazi kubwiriza ariko yakubwira abandi baze basange Yesu mu kwesa inkweto arizo ubutumwa bwiza bw'amahoro kandi wambara ukuri ukabeshye bazakumenye ko rwose uri umurokore ntabwo ni ngombwa kugenda uba kuri umurokore ariko nuhamisha ukuri bazamenye kuri umurokore ku kazi kawe shobuje amenye kuri umurokore nubwo kabara ko mu rugo nyoko buje amenye kutiba utagavura nubwo umugabo adakijijwe umwe rero imbuto azamenya kufita umwami mwambara intwaro zose z'Imana kugira ngo mubone uko muhagarara ku munsi mubi kandi musengesha umwuka iteka kandi mwitwaze ijambo ry'Imana niho muzabasha guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya ndabifuriza umugisha w'Imana ndabifuriza umugisha w'Imana Imana ibagure Imana ibahindura abantu Imana ibahindura b'intwari kugira ngo mubashe guhaguruka muhamye ko Yesu ari umwami ahangaha muri bakeya ariko ugiye ukaza n'umwe kwa Yesu ejo mu gitondo aha hantu haba hatagikwiriwe n'abantu basanga uko ni kwitorero ryaguka hamya Yesu waba uri mu ndege vuga Yesu waba urara muri etage hamya Yesu yakubwira bene wanyu uti burya narakijijwe niba warufitanye nabo shikana ugende ubabwira uti narakijijwe niyo mpamvu nshaka ko tubona amahoro Imana ibaho umugisha reka dutegere Imana ibiganza tuyibwire ngo utwuzuze kandi utwambikize intwaro zose z'Imana Mana data wa twese uhoraho turagushimiye ko wabonye kudutumye mu isi kandi ko tugiye kurwana n'ibinyambaraga n'imyuka mibi n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru turagushimiye kandi ko twamisize intwaro reka uzambike aba bagabo n'aba bagore muri uyu muryango ugirire neza umusha wawe n'umugaragu wawe uri imbere yawe gutegeye ibiganza umwambike umufurebe umwambike ingofero y'agakiza umwambike inkweto z'ubutumwa bwiza kandi umuhe gukenyera ukuri yambara icyuma gikenyera igituza ariko gukiranuka kandi wongere kuzuza abantu umwuka wo gusenga kugira ngo babashe guhangana n'iyi minsi y'imperuka kandi tuzamure ibendera rya Yesu tuvuga ko ari umwami iteka ryose turagushimiye kubasha kudukorera ibiri tuye tugusabye icyubahiro n'ishimwe byawe uduhe kurwana neza no kuzanesha neza ku bwa Kristo Yesu umwami